Hello, turabasuje mwese, muri kumwe na Dr Phone Seti. Muri video urigiramo uko wadownloadinga drivers. Fungura browser yawe iyo ariyo yose, shakamo iri jambo ngiye kukwereka, kwiga gukora telefone, ariko ushobora no gukoresha link. Mbere ya byose reka manze nshimire buri wese wakoze subscribe. Niba utarakoze subscribe kuri iyi channel, ikore ukande no kuri notification bar cyangwa se kukazogera nk'uku nguku. Reka dukomeze. Shaka ijambo ryanditse ngo kwiga gukora telefone, cyangwa se ucekinge link ziri hepfo y'iyi video. Byandike nk'uko byanditse aha, kwiga gukora telefone. Ngaha urubuga ntabwo waru accesinga udakoresheje VPN. Koresha VPN iyo ariyo yose. Reba video zabanje niba utazi uko bashyiramo VPN muri computer. Ukeneye VPN kugira ngo ukoreshe urubuga cyane cyane abari muri East Africa. Niyo VPN tugiye gukoresha. Connecting. Success connected. VPN yabaye connected neza. Subira inyuma kuri Google search cyangwa se kuri browser yawe, kandi hahandi handitse kwiga gukora telefone, cyangwa se ukoreshe iyi link. Icyongereza urakoresha iyo link, Ikinyarwanda urakoresha iyo link. Nurangiza ukande hahandi, urahinguka kuri uru rubuga. Uru ni urubuga rwacu rushya. Ushobora no gukoresha Ikinyarwanda cyangwa Icyongereza. Kanda kuri iyo link.
I agree aho ngaho. Scroll down, manuka hepfo, iga software mu gukora telefone bariho ukanda. Software murebe igihe nikigera muzazihabwa, ariko ni ukuyihabwa twabanje kuyigaho. Are this software you will receive, but before you have to learn about that and how it works. Scroll down to MTK, click on it, kandaho. Ntudownloadinge option imwe imwe, ahubwo ni ngombwa ngo yose downloadingire muri kamwe. Reba uko bikorwa, see how it works. Download. Zipping, one file is zipped. Yeah, aho ngaho. Nyuma yuko irangiza kuzipinga, itangira kudownloadinga ako kanya. Zipped. Okay. Started. MTK65XX USB VCOM downloading, iri kudownloadinga. Reka tudownloadinge indi ya kabiri mu gihe tugitegereje iyi ngiyi. Basubira inyuma rimwe, go back one time. Choose second, hitamo iya kabiri MTK USB all version 10.4. Hitamo aho ngaho, click here. Click on it, kandaho.
downloads. Zipping file. White, tegereza. Zipping file, aracyayizipinga. Zere ko zip mwayisobanukiwe. Let me believe that you understood about zip file. Preparing downloads. Iritegura kudownloadinga. Zipped, okay. MTK USB-O version 1, okay, downloading. Murayirebera kudownloadinga iya kabiri dushyizemo. Second drive is downloading. Second drive ya kabiri kudownloadinga, reka dushyiremo indi ya gatatu. Go back one time, murasubira inyuma rimwe. Okay. Go to MTK driver version 52307. Kandeho. Click on it there. Download 3 dots there. Akanda kuri ubwo budomo butatu downloading, kuko mureba ni option imwe nubwo izindi zicometse imbere. Download. Zipping file. Preparing download. Irategura kwidownloadinga. Okay, file zipped. MTK drive version 5 downloading. Iya gatatu iri kudownloadinga, nayo mwayibonye.
Okay, drivers uko ari eshatu zose zagezemo muri computer. Video ikurikira tuzakwereka uko wayinstalingamo igatangira gukora. Kora subscribe kuri iyi channel. Remember to subscribe to this channel. Thank you for watching. Watch next video.